Man, siko kino kijama n'ikidage bana, siko kigenzi kigera 6 nta mwana kirivuga. Sérieux man, akaba ageze senior 6 yose nta mwana arivugana. Man, ibi bintu uvuga urabizi? Uguze umwana neta mwana. Weho nkubwije ukuri, ntiwanafungana nasize inkweto. Yesu we! Ukiyemera aho ngaho. Ni icyarimwe. Mvuze ko asa n'amareka ntabwo naba mbeshye. Kuko ibintu nkubwiranye ni sérieux. Ngaho iyo bébé uzayitwereke turebe, ureke kwiyemera aho ngaho. Man, rero ibyo nimwe mbyumvanye. Kuko njye niyo turi kumwe, mba numva ari isi. Ni Mary, ni marayika. Reka reka abantu, we ntukatubeshye, ndakuzi neza, ntujye unademara. Chérie, amakuru se? Chérie ni meza. Uzi ukuntu nari nkukumbuye. Chérie ubizi njyewe. Uzi ukuntu naraye nsinziriye uyu munsi. Chérie, ko wambaye neza. Chérie nawe ni uko. Ariko usigaye ari cyiza. Udutama. Ahantu hose. Chérie, uzi ukuntu nkunda abasore babyibushye nkawe. Ariko urundi gushaka uri nko ku igare. Sibyo? Igare gusa. Kubera urukundo ngukunda, ngiye kurigura pe. Amasaha yakuze. Reka naho iwacu bataze kumbura, dore amasaha yakuze. Bye. Umva man, bimeze bite se? Sawa tu. Man, ndashaka unize ya matabaro yawe. Matabaro ni igiki? Rya gare ryawe. Ubundi se ugiye kurijyana hehe? Nyine ntiza. Ndari guhera uko gusa se? None se ubwo urashaka iki? Hari indi urivugira ubusa se man? Ndabyumva, ubwo urashaka amafaranga. None se y'ipine ritobotse hari ubwo nkubwira ngo uze kumfasha kurikoresha? Ndizana amafaranga ndayaguha abantu. Ase ubundi ugiye kurijyana he muvandi? Bapimari ni akantu ngiye kuzana. Akantu k'agaki, mbwira aho ushaka kunjyanira igare ryanjye. Man, ni umwana ngiye kureba. Nimba ari umwana gutereta ndabizi biravuna, ariko banza umereze amafaranga yanjye. Uzi ko wariguze? Narariguze rwose, narayikuye. Rishyashya. Nasa nkwikundira cyane. Inshuro 100. Turaheba, twe turaheba rwose. Morning. Morning. Habari. Habari, habari, habari. Ça va bien, merci. Ariko man, nta Mr. Welcome wamboneye ko namutije igare ryanjye akaba atararigarura. Wowe wifashe uratinyuka umuha igare? Ibitoki yarabimaze, umwumbati ntawe usiga, igare ryawe niryo yakugarurira. Man, dufatwa ni Kuko se man, biri sérieux yiba ari inzego z'ibitoki. Mana we, ubwo wowe watinyutse igare Mr. We. N'inzego ntago azisiga z'ibitoki. Uriya muntu areba ngenda abizi. Reka mbereke amasongi, mumfashe mu isi, mu ijoro nzirwanaho turebe ahantu ari. Kunda gutorera muri kariya gace, dutambike tujye kuhamurebera. Salamu Samuso. Ko wabuze se? Aho mbonekeye se mw'ibyana. Se man Samuso, uretse kunteza abishywa sinari kurikuzanira. Y'uburizana twavuganye saa 2, none reba aho amasaha agereye. Ndashaka ibyanjye ntigendere. Chérie, burya nta nubwo igare ryari ryawe. Maha, kanigendere. Vaho nitwarire igare ryanjye. Vaho. Teta waje tukigendera se, karekana n'uwo murezi. Ntabwo nyikundanye nawe, nisangiye uriya. Yesu we! Ah, ntibakundukize koko.